abantu bavuga ngo abahutu bose barishe icyo cyaha muzakihana no kuba turiho twebwe bidakuyeho ko ashobora kumpisha kicundi bitanakuyeho ko ashobora kumpisha ntagire uwo yica nk'ubu munyabugingo njya mureba kuva ibyumweru bitatu nahabaye sinigeze mbona atetse inyama. Jewe rero muri 73 na mbere yaho nibwo ba data wacu babataye muri Nyabarongo baragenda bamara amezi 4 mu gishanga mu kimubibaya ahantu habaga hadahinze bagira ngo barapfuye birwanagaho ninjoro. Bukeye witwaga Sindabyemerera Burenti wari umudepite avuye mu nama ikigarabona umwotso cumba mu gicuku atuma abantu bajya kureba basanga ni Mukarane na Rufonsi. Abo bari ba data wacu, data yari hagati aho ngaho arabafatara bazamura. Mbere babanje kujya babyita muyaga ubundi bakabyita intambara babihaga izina bashaka iyo babaga bageze ku bwicanyi. Arababwira ati muyaga yararangiye, barazamuka baraza basanga kuko byararangiye. Ejo bundi rero muri Genocide nibwo ikintu gikomeye cyabaye nk'uko mwabibonye amarorerwa yabaye, noneho barabatemaguye barangije baranabatwika kugira ngo batazagaruka. Baravuga bati nimwongera kubajugunya bazongera baze nka cyagiye. Ariko ntangire neza jewe mumusore nta gihe cyashiraga batadutwikiye. Iyo rero badutwikiraga twari dufite umuturanyi aho hafi yacu agasahura ibintu byacu akabijyana akajyana inka zacu. Cya gihe cyo gutwika cyazarangira ndetse akanaduhisha ya matungo yacu n'imyaka akabitugarurira, ndetse bakatwubakira n'akazu babyitaga kugondagonda tukabamo. Akabarira afite abakobwa 3. Gihe kigeze nibwo nyogokuru yambwiye ati noneho mwana wanjye zana umukobwa umwe muri bariye. Ibyo ari byo byose nubwo bagiye batugirira neza kuriye, ariko noneho nibindi byose bizajya binaza, noneho bazaba banigirira neza nabo ubwabo. Nzana rero umwana wabo mushyira mu rugo. Igihe kigeze rero muri ya matariki mwumva ngo indege yaraguye, hanyuma batwiraramo ngo batwiraremo. Rero mfata abana mfata umugore mbajyana kwa Databukwe. Mpabagejeje barambwira bati nawe hamahangaha, kuko ntabwo bwari ubwa mbere bampisha nta nubwo bwari ubwa kabiri bampisha, nagombaga guhamaho. Ariko ndatekereza nk'umugabo ndavuga nti abantu mpaye abana n'umugore wanjye ubu nanjye nge mu bana mpamahangaha, reka nsohoke ngerageze, nzagerageza ubundi buryo bwo kwihisha no mu nshuti n'ahandi. Ariko maze gusohoka nibwo nagiye ngo ngere hirya mpura na mama na barumuna banjye 2. Igihe tugihagaze ahantu gato tubona igitero kiraje. Igitero kije tujya munsi y'umuhanda gake turihisha, ariko kiba cyabonye mama kiramutemagura kimutsindaho. Sa n'ukuruye indagahoro nigiye hepfo barumuna banjye nabo basa nabirutse, wankurikiraga bamutsinda mu rutoki hirya. Undi ariruka arabacika ajya mu ishyamba ryitwaga Ndoha. Ntabwo rero we naje kumenya uko yapfuye, ariko nabimenye nyuma kw'iryo shyamba bagiye kurisaka nawe baramwica. Jewe rero ndakomeza ndagenda, ngeze imbere mpasanga umubyeyi batemaguye wo ku musaza witwaga Rasto, umukecuru yitwaga Nyesi. Aboroga arambwira ati none se urangira uti? None se ko ntari buguheke ndakugira nte? Musiga aho ngaho ariko ari ahantu mu gashyamba, urumva ntabwo wabonaga aho ujyana umuntu. Ndatambuka ngo ngere hirya rero nsanga hari inzu bamaze gutwika, ariko bahagaze ku miryango, ariko je sinamenye impamvu.
bafashe abana babarunda mu nzu n'umukecuru barayitwika bakingira inyuma. Erega buriya iyo mwumva Genocide kugeza umuntu wese ntayishyikira, bamutwikiramo bamubaza ngo abana be b'abahungu babahehe, ngo bagiye mu nkotanyi. Ariko koko abana be b'abahungu babiri bari baragiye, umwe ndetse batuye hano yitwa Muvara, baramutwika umukecuru n'abuzukuru barashye barashira. Ndangije ngira ubwoba sinongera kugenda mu nzira. Nagiye mu mugezi, ubu ntabwo nawubabwira ngo muwumve, njya mu mugezi saa 12:30 za nimugoroba. Ngera kuri Nyabarongo hafi mu masaa 11 ntavuye muri wa mugezi. Kwinduru zaravugaga ibintu bikomeye, ninyurira muri wa mugezi gusa kuko nta wari kuza mu mugezi. Hakabaho nsanga hacuramye nkamanukamo, hakabaho nsanze ibiti bishinyitse bitya bikanshwanyurira imyenda, manukamo kugeza ngeze muri Nyabarongo. Mpageze mpasanga abana b'abanyamasengesho nayoboraga, barambwira baturajya hehe, dore ibitero hano haruguru. Umwana arambwira ati cyo ndi kubugushoborere, giye kukogana nkufatishe hakurya. Ankubita ku bitugu. Uwo mwana yitwa Yakobo, afite mukuru we hano ku rusengero Remera. Iyo mpageze iteka sinamutambuka ho ntamushuhuje. Erega burya hari abantu beza, hari abantu beza. Yakoba nshyira ku bitugu, ageze muri Nyabarongo hagati kuko yagenda gasunika imirambo yari myinshi muri Nyabarongo. Imanuka iva za Shyembe Ikirinda, akagenda asunika abamama, asunika abana, asunika abagabo. Twabonagamo n'abambaye amataburiya babaganga bishwe, agasunika. Ariko agezemo hagati arambwira ati pase ntikarame, ngira ngo agiye kumbwira ati ndananiwe mvaho. Arambwira ati ntuzi ko ndi umunyamasengesho? Nti ati Imana imbwiriye ubu ngubu hano mu mazi kwiyi ntambara itazakwica, ahubwo uzakorera Imana. Yakobo yampanuriye turi mu mazi, uzakorera Imana. Ijwi rirabimbwiye ndaryumvise, nti nyamuna gerageza dufate hakurya. Burya rero ubuhanuzi ushobora kubwumva kuko uri mu mahoro, ariko iyo uri mu makuba kuvuga ngo Imana iravuze cyangwa ntivuze ntacyo bigutwaye. Ibyiza no gufata hakurya ukava muri Nyabarongo. Tubyumve kimwe. Nanjye ubusinkivuga mbabaye nkuko nari mbabaye icyo gihe, ariko ngo mare gufata hakurya nari mfite Bibiliya yanjye n'indirimbo. Ariko hari hatambutseho n'ubuhanuzi ku rusengero nayoboraga, baravuga batamarasa aramenetse, ibintu birakomeye kandi intambara ibaye buri wese azayumva, n'uruhinja ruri mu nda ruzayumva. Ubwo nfashe hakurya ngo ndangize rero nibwo naje gahoro gahoro ngera ku rusengero. Abantu barambona ntambuka barambwira bati kufite Bibiliya? Ndi umurokore. Njya mu rusengero, ngeze mu rusengero ndavuga nti nanone ntabwo nzaba muri urusengero ntabwiriza niba ture yaza nkayibwiriza bagafashwa ntibatahe. Ariko simbabwire ko ndi impunzi. Batese kubaha ugacyuka haba byagenze biti? Higewe numva kubaha nga ntacyo bintwaye. Kubabwira ngo ndi impunzi bagajya gutanga amakuru hanze, numvaga bari buze kunshaka. Ariko ngo bigeze ku mugoroba umuntu umwe witwa Munyabugingo arambaza tese wakujyana mu rugo. Ndamwongorera ntari ko nubwo njyana mu rugo, jewe ubu ndahunze ngiye aho numva Kabgayi. Arambwira toya ngwino. Aragenda acukura umwobo mu nzu ye, arangije hejuru y'umwobo hasiga akaryango nzajya nyuramo. Hejuru y'umwobo ashyiraho urugi, hejuru y'urugi ashyiraho ibitaka, hejuru y'ibitaka nyanyagizaho ubwatsi bw'inyana. Noneho rwa rugi abantu bavuga ngo abahutu bose barishe, icyo cyaha muzakihana. No kuba turiho twebwe bidakuyeho ko ashobora kumpisha kicundi, bitanakuyeho ko ashobora kumpisha ntagire uwo yica. Nk'ubu Munyabugingo njya mureba kuva ibyumweru 3 nahabaye, sinigeze mbona atetse inyama. Ariko nza kugira n'amahirwe
mujye mubyumva gahoro, nge ndabyumva cyane kuko nige nyirabyo, ariko mureke mbivugeho. Imana ihishura ko muri ako kaga nzajya nywa amata, nibaza ahantu nzayabona. Noneho mbona byanakomeye, ntago wava mu mazi nkaho ngo wibaze ngo uzanywa amata. Sinanabitekerezaga, natekerezaga kubaho. Ariko munyabugingo ngejeje iwe nsanga afite inkimaza amezi 2 byaye. Umugore we yarapfuye yarasigaranye akana. Yanka imaza amezi 2 byaye, munyabugingo n'akakana muri bo nta uzi gukama, nta nunywa amata. Arambaza tese uzi gukama? Nti unywa n'amata se? Ni ati noneho jya uyakama uyanywe ku mugoroba ukama nduyanywe. Ibyo byumweru nahabaye nasohotsemo nyaga. Munyabugingo rero ntabwo, mureke mbabwize ukuri, ntabwo munyabugingo yampishe gusa, ahubwo yaranankamiye. Mwumve namwe ibyo bintu, ariko biragoye kubibwira umuntu utarigeze ubona umuhisha. Abayumva abantu bose barabaye ibisimba. Muri ako kaga rero ngo birangire, munyabugingo araza aranyongorera ati ngo hari abantu bateye bageze hafi aha, none ge ndashaka kugenda, uzasigara aha rero. Ntoya, abo bateye nibaza, ahubwo wowe jya muri uyu mwobo, nanjye ndagiye. Abo bateye ninsanga bumva neza nzabazana bahakuvana. Munyabugingo ajya mu mwobo, kandi yawucukuye azi ko ari jya wucukuriye. Ntiyawucukuye azi ko ari jya wucukuriye, ariko nawe ahita ujyamo n'umwana we. Ngo ndangize ndasohoka njya hariya hano hariya Ikabwayi nyine, tubaye aho ngaho. Ku mugoroba nibwo twumvise imbundi ivuza amashyi. Urumva abantu b'abaturage ntitwari tuzi nuko imbundi ivuga, ariko twumva imbundi ivugije amashyi papa papa papa. Tubona baduhigaga bari binjiye mu nkambi, batangiye gusohokamo. Hari uwitwa gasirikari wabagamo, yari yaravuze ngo azica abatutsi 1000. Bukeye abivaho aravuga ati nzica 100. Amaze kwica 99 nibwo ako kabunda kavugije amashyi. Dusohoka mu nkambi twasanze gasirikari agaramye nka hariya yapfuye. Wa undi wajyagaza gufata abantu akabica, agira ngo yahuye n'urusasa agenda ruhita rumutsinda aho ngaho. None abapaseri bose barahunze, nkuzaniye imyenda y'umubatizo. Genocide nirangira neza, bari batarayita genocide, nirangira neza. Dore tubana hano mu mashuri, wasenze ninjoro ndabyumva numva uri paseri, uzajya utubatiza rero. Ansigira imyenda, ariko yansigiye imyenda numvaga ntashakaga ahari kuzongera gukorera Imana. Numva nshidikanye, ariko ngo amare gutura imyenda y'umubatiza aho ngaho ninjoro ndibaza, iyi myenda y'umubatiza nsanze ite hano? Iyi Imana igushaka ntuyicika, nicyo yakugeneye ntuzagicika. Ikibazo nuko tutemerana gusa. Wemeye ikindi mo nkemera ikikurimo, ibintu byaba byiza. Uyu mugabo nubwo yampamagaye ntari hafi, ariko ndavuga nti ni muri Kanombe. Ati ntago nareka kuza muri Kanombe. Ngo birangire rero tugeze aho ngaho, buracya abasirikare badukoresha inama, baratubwira bati mutahe mugi wanyu, ni mugeri wanyu muzaba abagabo, nta uzongera kubica, muzasanga ingabo zacu, muramenye muzakore mubeho. Batubwira ngo tugiye gutaha, tukumva twahama mu nkambi. Ako wasize hirya hariya kugira ngo utenyuke usubire. Uzi ko ubu hari abantu batarasubira iwabo, kandi mubona ibihe bigeze. Ubusa amatongo yanjye ko ntwari ubaka inzu, ntabwo ndubaka inzu kandi amahoro arahari, ariko mba numva nzagenda nkayubaka. Ryari se n'iyi myaka, ariko ubu nzayubaka kuko mbitekereza. Nintanayubaka nzareba umwana umwe muri bariya ngende mureka hubake, cyangwa nundi ubwo se nzaba ntahubatse. Ngo turangize rero dusubiye iwacu rero, baraduhata bati mugende natwe. Abasirikari turagiye, dusanga ubwo bagiye intera hamwe zishobora kudusangaho. Ibyiza ari uko twumvira inkotanyi,
ariko inkotanyi rero nimvuga inkotanyi mujye muhita muca akarongo muvuge ngo uze kuhagaruka. Inkotanyi hari n'igihe rero twe tubivuga twabivuga abantu bakumva ni nko gukabya cyangwa bakumva turavuga neza inkotanyi kugira ngo zitwumve. Inkotanyi yumve mu buryo bw'umuntu wari gupfa ninjoro saa 12 akabaho uhita umwumva utyo. Kandi ndagira ngo mbaho uburemere buriya nuhura n'umuntu wacitse ku icumu ujye umubaza icyamubayeho. Hari abafashwe ku ngufu mu ruhame nkaho hari batwebwe twanyuze mu mazi, hari abandi noneho bagiye batwikirwa mu mazu nkayo bakavamo, hari abataburuwe mu nzobo bakajya bavanwa mu mirambo, hari nabo bagiye batema amajosi akagwa nyuma yaho bakayadoda. Turamufite akabeza witwa Devota namusanze hari Remera ijosi ryarabaye rityo, bakajya bagenda begura kugeza umubiri ufatanye. Noneho ngo igihe kigere rero dusubiye iwacu, naragiye mpageze abasirikare banyerekaho ndara mu ijoro mu gicuku. Nibwo abantu batwaye inka zacu, hari ukuntu igitero cyatwaraga inka, noneho waba ufite amafaranga 1000 cyo kugurira intera hamwe inzoga, ukavuga utiriye inkikamwa ni muyimpe nge nyikamira, ukabaha inote y'1000. Izacu rero zari nziza bagenda bazigura. Noneho ndayaho buri wese aravuga ati paseri yaje ngo yaraye hari murundi, none buri wese ufite inka ye azinduka yijyaneyo kuko nagusanga ni inka yiwabo azavuga ko ari nawe wamaze abantu babo. Inka zose barazinduka bazirunda aho ngaho. Narazindutse nsanga inka hafi 20 n'inyana nka 10 n'izihaka nzisangaho. Ndazireba ariko nazibona nkabona ni inkungu yiwacu, ndazireba ngo ndangize ndazitegereza ndavuga nti izi nka sinzazitungira ino. Navuye iwacu yo nshoreye inka, nambukanya barongo nshoreye inka, nagera aho abasirikari bari nkaryama, nkinikiza ni mugoroba ngakama bakamfasha. Mu gitondo ntindagiye bati wasibiye ntoya nkakata inkoni nkaza, nazororeye hano Nyabisindu. Najya no inka zanjye zarishaga muri ya museya ahangaha hahindutse kiye, najyaga nzikubitamo bakareba bakavuga bati uyu mugabo yavuye Bugande. Bumvaga nta handi umuntu yakura inka hano mu Rwanda. Ngo ndangize rero nibwo namenye rero amarorerwa yabaye. Ate rero umudamu wanjye asigaranye n'abana. Igihe kigeze umuryango w'iwabo wonyine uraterana. Bamaze guterana base wabo basaza be na musaza w'umukurikira bafata umwanzuro babana bose nabasigiye babajyana muri Nyabarongo. Ni basekuru babajyanyeyo, ni basaza b'umugore babajyanyeyo, barabafashe barabahetse babatwaye muri Nyabarongo. Umugore wanjye yagiye kwa nyirasenge ngo atahuka asanga abana bose ntabahari. Aramubaza batese, arabaza atabana bari hehe, bati ntago twabana n'abana b'inzoka mu nzu. Bamaze kubarohayo, umwana mutoyo utarabashaga kugenda wari kwibere yahetswe na musaza we bakurikiranaga. Bageze ahitwa mu Kayenzi, umwana aramubaza atese kuba nkunze cyane ukaba wampetse unjyanye. Aragenda abo bana bose babata muri Nyabarongo barataha. Ngo barangize rero ndabimenye. Ngo mbimenye rero aho niho habaye ikintu gikomeye. Ese nzasubirayo kumuzana? Ese koko uyu muntu warubyaye karindwa azongera byari? Abana banjye bose bari abahungu bose. Nkagira umwana w'umuhanga w'imfura wari usigasigariraho mwarimu yajya kwinywera inzoga, umwana wanjye agasigara yigisha. Ariko umwana akagira umwana w'inshuti ye w'umugabo twari duturanye, ndanga kuvuga mu mazina cyane kuko twari duturanye n'ubu turacyaturanye, ariko niyo namuvuga arabizi.
yari afite umwana, none habwira umwana w'iwanjye ati iwacu ninjoro bavuze ngo bazabica. Ati ndababwira ngo nimunabica bose muzabica, ariko Pierre muzamureke, ndamukunda n'inshuti yanjye. Mujye mukunda abana, mukunda urubyiruko. Ku buryo uwo mwana baraje barigamba ngo babishe, aravuga ati na Pierre mwamwishe? Ati nzajya muri Nyabarongo nzamusangayo kandi nzanamubona. Gihe nzagenda buriya ntiyapfuye, nzagenda nitumburemo nzamubona. Umwana bamaze igihe bamufungiye mu nzu. Ariko noneho nyuma yaho aho nziye mbwiye umudamu ntitwigendere kuko nafashe icyemezo bingoye, ariko numva nafata icyemezo. Icya mbere, buriya uzakore neza ntabwo uzaho usayisanga. Icyo gihe baduhisha nari umwana w'umusore, muzi ukuntu abana b'abasore bakunda ibiryo. Nari umwana w'umusore, noneho uwo mukobwa bakajya guhinga, twebwe twasigaye mu nzu. Uwo mwana w'umukobwa yitwa Patricia Mukanziga, niwe mugore wanjye. Ngo arangize agaca ruhanda akavuga atari ko ba bantu bo bashonje, akaza akatwarura ibiryo akaduha, yarangiza agasubira mu murima. Noneho ngo arangize ibyo byose ndabitekereza, ntekereza ukuntu baduhishaga, ntekereza ukuntu badusahuriraga imyaka, ntekereza ukuntu bayidusubizaga. Ndavuga ntoya, ngiye gufata icyemezo nk'umugabo, ngiye kumugarura. Umutima umukambwira ngo mugaruri, undi mutima nkumva urukerezo ruciye mu mutima. Ese warekeraho ko iminota ishize? Siko wambwiye? Urukerezo rugaca mu mutima nkumva rurankereye. Noneho icyabaga gikomeye rero, nkabaza umutima ukambaza, buriya mu muntu haba mu inama, mu mutima hakorerwa mu inama. Nkumva umuntu umwe aramanitse arabajije ngo uramugarura se buriya azongera byare? Urukerezo ngo bya ntabwo azongera kubyara. Undi akamanika ati none se uzapfa utyo? Urukerezo ngo bya ngo nzapfa utyo. Buriya rero bwatari simwe byabayeho kandi simbibifuriza, ariko gufatira icyemezo aho hantu biragoye. Ese njye kubaza abo ducikanye ku icumu barampa inama? Njye gusaba andi nama yo kugira ngo ngarure uyu muntu? Wowe se nari kukugisha inama ukayingira yo kumugarura? Numva mfashe icyemezo, ndavuga ngo okay, nagifashe inshuro enye nkivaho. Ku mugoroba ngafata icyemezo ko ngewe rwose nkamugarura. Umuntu ninjoro akamanika mu mutima akambaza ngo ubwo se uratungukayo barakwakira bati? Nkumva nisubiyeho. Ariko buracya umwe waramanika arambwira ngo none se buriya bariya abantu bazagukunda mubane neza? Nkumva urukerezo ngo ya ntimuzabana. Ariko bigeze aho mu gicuku numva kwijwi rimanuka rirambwira ngo nige wakurinze, genda ukore neza, ibindi byose nzabyimenyera. Ndagenda mfata wa mudamu ndamugarura, ariko ngitunguka iwabo naratungutse gutya, andebye abona niki, ahita iserera ashaka kwitura hasi araturikararira, aravuga turajya hehe? Ntinje kukureba. Aturandeba iki? Ati abana barabamaze barashize. Atuza babishe? Ntago mbazi. Ati ni ba papa n'abasaza banjye babajyanye muri Nyabarongo. Urajya he? Ubusuraje ngo tuzabane dute? Ntago twabana. Yo mpamvu rero nkunda umugore wanjye. Buriya umugore wanjye yanyemeye mu gihe wowe utari kunyemera. Wari kwibwira ngo yenda urabanza ukure. Burya abantu n'abahanga, abantu baratekereza, n'abanyabwenge, n'abanyabumenyi, bakora analize ku byo bumvise, ibintu nk'ibyo. Ariko noneho arambwira ati ubuse tuzabana dute? Ndabizi ntacyo twapfaga, ariko se twabana dute? Ho kanyagwawe ntago twakongera kubana, abana barabamaze, ubuse tuzongera tubona umwana? Ibyo byihorere, na kera nakuzanye nta mwana dufite. Arambwira ati taha noneho, ati ndabitekereza.
uracya ndazinduka nsubiraho ndamubwira nti twigendere, nta nubwo tuzabino tuzajya kuba i Kigali. Ati ya baba we, ati ninjoro iwacu bambwiye ngo wabaye inzigo iyo abantu bisha abantu ntibongera gusubira muri uwo muryango wabari inzigo. Ntoya, ntabwo ari wowe wicanye, ahubwo va mu nzigo wowe yiziri. Bakwiciye abantu, ahubwo babivuze neza, va mu nzigo. Atari kurabiza ati reka tugende. Buriya rero ntihazagira umuntu ubyina hagati y'umugabo n'umugore bamaranye igihe, ubyinamo ariko ukazahiramo. Umugabo n'umugore bamaranye igihe ntukababyine hagati. Nubwo waba usuti, nubwo waba umuha ibingana iki. Njya nseka abagabo avuga ngo uriya mugore ngo ni inshuti yanjye, ngo umugabo we ngo yaramunaniye, ngo ntese barabyaranye. Ati ntibafite abana bangahe? Ati 3. Wowe se mufitanye bangahe? Nta numwe. Uricara ukumva gukunda kurenza uko akunda umugabo we. Abagore n'abana beza apfa kuba kuzi amateka meza. Ngo arangize arambwira ati twigendere. Bundi se iby'inzigo turabizi, turaje ngo tumare kuzi induru isigara ivuga. Agiye kumwica, azamwica, ingoma ni yabo, buriya nta kundi, ntago yashaka undi uriya gihari. Namuzanye sanga niki tuzi Kigali. Yari afite ibiro nka 20 na cyangwa 30. Kuva abana be bapfa bamwicira ntago yongeye kurya. Umve na uwo muntu ariko subu wamukwereka nuko bampamagaye nihuta. Uzabitegure neza ikindi gihe nzamubazanira abari na ubaha ubuhamya. Ngo birangize rero turaza dutuye hari Nyabisindu. Noneho buriya abantu ntabwo bashoboka, hakaza nk'abantu bagenzi be bahuje ubwoko. Akambwira bati yewe Kanyagwa ubona kureba ati. Ariko je nawe twarabanje tunoganye inama, turavuga duti noneho uba abantu bazatubyina hagati. Ubwoko bwawe jye ubwakira wumva ibyabwo, nanjye abanje nzajya mbakira numva ibyabo. Ariko ntukajye wemera ibyabo, tuzajya tubivugana nijoro. Akambwira tuzi noneho ibyo bambwiye ngo uzanyica, ntibihorere. Ariko nanjye bene wacu bakaza bakambwira bati yewe Kanyagwa twari tugeze amahirwe tugusigaranye, dore za gacaca ziraje, ubuse kuko yewe ariko se uri muzima se nturoze? Ngaho ni mundogore rero, none se ubungire niba ndoze nagira nteze. Ariko buriya nimureke mbabwire, buriya hari ijambo tujya dukora dusezeranya mukarisuzugura. Iri jambo rivuga ngo mubaye umwe, kugira ngo uzaribohore biragora. Uzasiga se na nyoko, ubane n'umugabo wawe n'umugore wa karamata, mwembi muzaba mubaye, birahambirana bigakomera. Ngo birangire rero akantekerereza. Hari n'igihe yigeze kuganira n'abantu bari bavuye Cyangugu, baganira bagira ngo nasinziriye. Burya abanyarwanda n'abahanga, ushobora kugira ngo umuntu yasinziriye ari maso. None se nta nushobora kugona? Usibye ko je ntabikora ndi paseri, ariko bagize ngo nasinziriye. Noneho ngiye kumva numva arababwira ngo ariko se ubundi iyo mumbwira ngo azanyica muba mushaka ko mpungirahe? Batuya ntabwo wari kugaruka, ubu waradutsindishije, wagombaga guhama handi tukagushyingira undi. Atundi ndi atariko se ubundi mwari kunshyingira uwagiye kuri bariyeri? Mwari kunshyingira nde? Noneho mwaranyiciye n'abana. Arambwira atari kubu iyo mwumva ubwo nakaganiro bikoreraga muri sari wanjye mu nzi Nyabisindu. Arababwira tusibye ko twihagararaho, ubona turi abantu n'ibintu basaza bacu bakoze na ba data, ubu ahubwo mwaretse tukareba ukuntu twikuraho iki kibazo. Bati nta wagushobora, turigendeye. Ubwo bamubisikanyeho ngo bazamukuri wanjye, nanjye mukomeraho, kandi Imana ishimwe yarankomeje. Imana ni umuhanga burya. Ngo birangire rero inkotanyi nkabona burakeye, nkabona baratubwiye bati nimubeho mukabaho, nkabona nyakubahwa afashe ijambo
ko buriya tujye tubivuga tunabigarukeho. Twagize umuyobozi buriya twagize umuyobozi utajegajega. Ntabwo mbibabwirira ko namwe mutabizi, ariko twagize umuyobozi akabwira wacitse ku icuma tiva mu nzu ya rubanda, Imana izaguha inzu ndabizi. Akabwira wavuye hanze ativa mu nzu y'abandi ukayivamo. Nimureke mbabaze, ubu iyo tuza kuba turi mu mazu twabohoje twari kuba turi abagabo ngo birangize bukeye rero njya kwaka icyangombwa ngo nze nibere mu mujyi njye nkorera umurimo w'Imana hano mu mujyi. Ngiye kucyaka nsanga barabaza abanyamubatizo iwacu, umushumba wacu arambwira ati genda ubu tubariza abanyamubatizo, hanyuma niturangiza turaguha icyangombwa ugende i Kigali. Mureke mbabwire, ikigeragezo iyo cyakubayeho akaba ari ubuhamya uzatanga, Imana ihora iza kubusura. Mubona bazaga umubatizo hazamwe umwana witwa Uwitonze yambaye imyenda y'umwana wanjye w'imfura. Arinjira harambwira ati mbona arikanze. Ntese niki? Ati imyenda nambaye ni y'umwana wawe. Ninde se wayiguhaye? Ati bajya kubata muri Nyabarongo babakuyemo imyenda barayiduha. Ati nakana karayambaye nakana karayambaye nakana karayambaye. Umutima urambwira ngo iyi myenda ubu uyu mwana arayisubira nayo. Umutima urambwira ngo yimwake. Umutima urambwira ngo bayisubiranyeyo waba uri muzima. Ariko hirya y'iminota nk'ingahe numva umwuka wera aratabaye. Arambwira ngo nubona iyi myenda urabubonye umwana. Mbwira Witonze ntiwatsinze taha nta kibazo. Burya bo bicaga cyane ngo bajyane ibintu byose, kuko niko babaga bababwiye. Mwoka byarama nimureke mpagararira ahangaha, nzasubukurira hangereje ubutaha. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo ni muntumira noneho nzaza nzanye n'umudamu, nzavuga agace gato akandi nawe akavuge. Twigeze kuganira turi hari Ikinyinya, korari ya Gisenyi yadusuye, aravuga ati hari umugabo wangiriye neza, ati ndumva namuha inka ariko sinyifite. Nijye wari uyoboye gahunda ndi umushumba waho. Umugabo wamugiriye neza ninde? Nari ntaramenya ko ari iki. Uwo muntu yaha inka no wahehe. Noneho ngo ajye gusoza aravuga ati n'uyu mugabo wanjye arampagurutse. Ahwi. Burya rero abagabo turafuha. Erega ubundi muzampamagare nabigishe. Ubuhamya ni bugufi ariko inyigisho zo zirahari. Muzanampamagare mbigishirize. Noneho maze kwiruhutsa, regionali wari waherekereje korari ahaguruka yiruka aravuga ati mada, iyo nkudafite umuhaye mu cyumweru gitaha nzayizana ndayiguhaye. Nuko inkotanyi zatsinze, nuko inkotanyi zafashe iki gihugu kandi zigifata kubw'ubushake bw'Imana. Nshuti zanjye bakundwa, twibuke neza, twibuka abasize amaraso yabo hariya ku rugamba.